Bravo, messa nessa, amazina Angelica Claudine, ndum mama ndubatse. Ndabifurize ikaze kuri YouTube channel yanjye, tukaba tugiye kujya tuganira ku buzima butandukanye, cyane cyane tukaba twibanda ku buzima bw'abana n'ababyeyi, yaba abana bakuze ndetse n'abatoya, kubera ko muri ino minsi ababyeyi cyangwa nkanjye mubyeyi ndabyumva cyane cyane cyane. Kubera yuko n'ubuzima twese niho tuba twaravuye, twese tuva ahato tujya ahakuru. Buri muntu wese nizere yuko agiye kujya aryoherwa cyane. Nkaba ntuye mu Bufaransa, abantu bane nkaba bashimiye cyane. Ciao, ciao, ciao.